ariko hari ukuntu imana burya yigiye gukora ikintu igikora igibanza igasa niteguza abantu hari umunsi twari turi mu rusengero umukozi w'imana w'umuhanuzi arahaguruka ahamagara Kanezio nzabona impa mu izina aramubwira ati Kanezio nzabona impa wowe igihe cyawe cyo kugutumira ikaze abantu mwese mudukurikiye kuri uyu munsi wa none ku itariki ya 31 umwaka w'2021 aho tuhagaze hano ku rusengero rwa ADEPR Gihundwe aho ivuga butumwa mu Rwanda ryatangiriye mu itorero rya Pentecote mu mwaka w'1940 aho uyu munsi wa none twaje guherekeza umupasiteri wacu umushumba twakundaga umushumba wakundwaga n'abantu benshi witwa Zabonimpa Canisius. Zabonimpa Canisius akaba ari yarabaye umukristo muri iri torero rya Gihundwe kuko niho yabatirijwe mu mwaka w'1974 nk'uko yabyivugiye wenyine ubwe wari cyo gihe yabatirijwe hano muri Yorodani hano i Gihundwe. Akaba ariho n'ubundi twaje kumuherekeza bwa nyuma mu itorero rye akaba yarabaye n'umushumba wo iri torero rya ADEPR Gihundwe mu myaka yatambutse. Pastor Nzabonimpa Canisius yabaye umupastori mu igihe kitari gitoya aza kuba umushumba mu matorero atandukanye twavuga itorero rya Bigutu za n'ahandi henshi ndiriwe ndondora akaba yarakoze umurimo wivuga butumwa abantu benshi baramuzi mu nyigisho ze yakunze kubwira abantu iby'ubwami bw'ijuru kandi avuga ko ture abagenzi bajya mu ijuru ngo ndetse nitugera mu ijuru ngo nawe tuzamubona ariko kuko ariko Imana yabishatse akaba amaze kutubanjiriza twebwe tukiriho ariko we yamaze kutubanziriza yamaze kugenda uyu munsi ni umunsi wo kumuherekeza none twaganiriye n'abantu batandukanye baduhaye ubuhamya bavuze byinshi kuri Pastor Zabonimpa Canisius bamwe na abapasiteri abandi na abashumba baganiriye n'abakristo basanzwe hari byinshi bashoboye kutubwira Pastor Jean Bosco Karisimbi nkorera umurimo w'Imana mu itorero rya Kirabyo murakoze cyane ubusanzwe kugenda no kwa buri muntu wese kandi kuba Pastor Canisius Nzabonimpa yagiye ntago bisobanura yuko umurimo w'Imana uzabura abakozi oya ahubwo ndibwira yuko abandi bahari bazakomeza umurimo ndetse hariho nabandi bagize igihe bamwigiraho ariko nanone twavuga ko kuba abarimo bagenda abashigaye ibira basaba kugira ngo bakore ibishoboka byose batoze abandi babone nyine uko umurimo w'Imana uzagenda neza ariko uherekera kose mu mateka yose y'itorero
abantu bakora umurimo w'Imana bakagenda abandi bagakomeza bakagenda abandi bagakomeza yego birashoboka yuko hariho icyo gitoya cyabaho ariko igitoho cyaba kijyana gusa niwe nararibonye ariko ubundi umurimo w'Imana aho uzakomeza ha murakoze cyane Pastor Kanezio Nzabonimpa uko muzi muziko yakunze umurimo w'Imana akunda Imana ariko ndamwibuka muri 1998 urumva ko hashigiye gushira hafi imyaka 24 arimo agira ishaka ryo gutegura inyigisho ndetse niza n'inyigisho ateguye akagira ishaka zo kujishira ku mapuro ibyo kera twitega amasilabus kugira ngo ashobore kuzigaburira abandi bavuga butumwa bari inyuma cyangwa bashobora nubundi kwabakunze umurimo w'Imana babadiakoni abavuga butumwa bashobore kuzikoresha muzi rero nk'umuntu wagize ishaka ryo umurimo w'Imana cyane muri ubwo buryo kandi urumva ko yabwirizaga ubutumwa ariko kanashaka no kw'abandi bari inyuma bagira uburyo bakwiga kugira ngo abandi bashobore kumenya byinshi bakoresha muri uwo murimo ntabwo ari itorero rya Gihundwe gusa ribuze umuntu w'ingirakamaro twavuga ngo ni igihugu cyose ndetse igihugu cyose n'isi yose kubera yuko umuntu yari umukozi w'Imana abakora umurimo w'Imana ashingiwe ko ijambo ry'Imana rivuga ngo ni mugende mu mahanga yose ubwo rero si abanyarwanda gusa yabwirije n'abandi bavuga izindi ndimi zitari ikinyarwanda ku buryo rero twavuga ngo ni igihombo ku murimo w'Imana byanga bikunda cyane cyane ko imyaka agiye afite 65 ntabwo ari imyaka myinshi umuntu yavuga yuko ataragifite icyo gukora yarafite ibintu byinshi rero yagomba gukora yaragikomeye yarafite imbaraga ku buryo rwose asize icyuho hari ibintu byinshi agiye navuga ngo adakoze kandi byari bigihari murakoze cyane nitwa Muragwabugabo Gracien nkaba ndi umukristo wo muri ritorero rya Gihundwe uhamaze igihe kubera yuko nageze hano muri mu 1983 kuva icyo gihe nagiye nganira n'abakozi b'Imana bakoreye umurimo ahangaha muri ritorero rya Gihundwe nakunze kuganira n'umusaza Sagatwa akaba ari nawe sogokuru wabizera muri Eglise de Pentecôte y'u Rwanda kuko niyo mukirisitu wa mbere wabatirijwe muri iri torero twakunze kuganira cyane ku bijyanye n'amateka y'itorero akatubwira uburyo umurimo w'Imana watangijwe n'abamisiyoneri hano Gihundwe umurimo w'Imana ugenda waguka ngo kugeza n'igihe ukwiriye mu gihugu hose ayo ni amateka Sagatwa yagiye adusigira hanyuma mu gihe gikwiriye isaha y'Imana igeze ndetse n'ahantu hageze ndetse n'igare rye rihari hanyuma umusaza tubona aritahiye turamuherekeza mu cyubahiro nk'umusaza dushima Imana ntabwo twiteguraga yuko n'abandi bazakurikiraho ariko mu gihe gito cyane twagiye kubona tubona n'umusaza Senzige nawe aratashye Senzige twaramukundaga umupasiteri twabanye nawe igihe kinini yatwigishije inyigisho nziza hano turi abanyeshuri muri groupe scolaire Gihundwe mu ahagana mu 1983 kugeza mu 1989 uwo musaza twaramukunze cyane yagiye afasha abanyeshuri benshi bagiye bakizwa bakijwe ku bw'inyigisho ze nawe turamuherekeza tugira gahinda kumva wenda tukiri kumwe n'abandi bavandimwe b'abapasiteri bagiye batuyobora ariko mu gihe kidatinze tugiye kubona tubona n'undi musaza nawe wakoze umurimo w'Imana mu itorero rya Ntura witwa Nkomeza Filipo nawe arataha uyu Nkomeza Filipo niwe wakomeje itorero rya Ntura araryagura yubaka imidugudu inyuranye ndetse yanakoze n'umurimo w'Imana na hano Gihundwe kuko hariho igihe yabaye umukozi w'Imana wa Gatinga Pasteur Regional
ariko nawe tugiye kubona tubona ratashye turamuherekeza abanyagihundwe dufite agahinda ariko karimo n'ibyiringiro kubera yuko abapasiteri bacu nubwo bagenda bataha ariko dufite ibyiringiro dufite n'icyizere ko batashye mu ijuru hanyuma igihe kizagera natwe tukabasangayo tukababona nuko mu gihe twari tukiri muri ako kajugane yuko Nkomeza Filipo agiye tugiye kubona tubona n'undi musaza nawe twabanye ahangaha mu gihe gikwiriye akora umurimo w'Imana witwa Pasiteri Ndabibona Emmanuel twafatanije kubaka urusengero murebe imbere yanyu urusengero twaro rutangiranye hanyuma kugeza aho rwa rugeze hariya niwe wadufashije imirimo myinshi tugiye kubona tubona nawe aratashye tumaze rero iminsi tugenda dutakaza abakozi b'Imana ariko ntabwo tuvuga ngo twarabatakaje ahubwo twarabashyingiye twabashyingiye umwami wabakoye urya Imana yigombye ikintu cy'agaciro urakiyiha kuko n'ubundi ibintu byose ni ibyayo uwo nawe tuba turamuherekeje arigendera agenda mu mutuzo agenda mu mutekano mu gihe rero tutari rwose twizeye yuko ibi nabyo bishobora kuba ariko hari ukuntu Imana burya yigiye gukora ikintu igikora igibanza igasa niteguza abantu hari umunsi twari turi mu rusengero umukozi w'Imana w'umuhanuzi arahaguruka ahamagara Kanezio Nzabona Impa mu izina aramubwira ati Kanezio Nzabona Impa wowe igihe cyawe cyo kugutumira ntikiragera nikigera nzagutumira kandi nzaguhamagara nzabikubwira hanyuma muri iyi minsi twabonaga rwose ari umubyeyi ufite imbaraga ukora umurimo w'Imana akabwiriza ubutumwa tukanezerwa tukishima ndetse uwe yari yaranateye n'intambwe kuko yari ageze ku rwego rwo gukora ivugabutumwa ku mbuga nkoranyambaga ivugabutumwa rye twararikurikiranye hirya no hino kuri za YouTube kuri za WhatsApp yaradufashije cyane umurimo w'Imana cyane cyane mu ivugabutumwa rigendereye inyigisho zifite intego yo kugaruka kwa Kristo icyo ni ikibwiriza butumwa yasize rwose ateguye cyo bikora tubabaye cyane kubera yuko atashye iki kibwiriza butumwa atakirangije nyuma rero tugiye kumva twumva ngo yari yagiye mu rugendo ku Gisenyi mu ivugabutumwa n'ubundi nk'uko abimenyereye twaratumuzi ko ari umuvugabutumwa mpuzamahanga turi mu rusengero nibwo twagiye tumenya inkuru mbi yuko umusaza wacu nawe atabarutse uyu munsi rero uri kubona abantu bari ahangaha baje muri gahunda yo guherekeza uyu mubyeyi wacu twakunze twabonye twakuze dukurira mu biganza bye watwigishije inyigisho nziza dukurira ku birenge bye tunywa amata y'umwuka duhawe nawe niyo mpamvu uri kubona abantu bose baje ahangaha kugira ngo duherekeze umusaza dukomeje kugenda tubura abasaza b'itorero bagiye batubanziriza muri uyu murimo bagiye batubwiriza ubutumwa tugakizwa tugahindukira ariko buriya niko Imana yabonye yuko ikwiriye kubanza gucyura abasaza kugira ngo natwe tuzabakurikire numva rero ndatinze navuga ngo amateka y'abasaza bacu yari amateka meza cyane kuko babaye umusinge w'ibwiriza butumwa ryakijije kandi rikura mu byaha abakirisitu benshi muri iki gikorwa cyo guherekeza umushumba wacu Nzabona Impa Kanezio ngira ngo nkubwire yuko hari n'abandi bapasiteri twagiye tubura ahangaha mu itorero rya Gihundwe twibuka cyane umusaza Martini umubyeyi wacu wajya gusengera abakirisitu ndetse yagiraga n'impano yo kurira cyane akarira amarira menshi y'urukundo y'umunezero yo gukizwa hanyuma nawe
tugiye kubona tubona turamubuze turababara basi turihanagura ariko tuba dufite nanone ibyishimo kubera yuko abantu bacu tubuze baba bagiye mu ijuru ntabwo ari we wenyine Martini hari n'abandi bagiye twavuga nk'umusaza Capitura Gabrieli uyu Capitura Gabrieli yayoboye itorero hano rya Gihundwe twamukundaga cyane turi abanyeshuri yajyaga aza kutubwiriza ubutumwa yari afite ukuntu abwiriza ubutumwa hanyuma agashyiramo n'amagambo yo kudusetsa aho yajyaga atubwira ngo Yesu Kristo yajyaga yigishiriza ku biyaga by'i Galilaya tukanezerwa cyane tukishima tukumva twuzuye umwuka wera yaradufashije cyane turi abanyeshuri aha ngaha muri groupe scolaire Gihundwe kuko abantu benshi bagiye bakizwa kubw'inyigisho ze n'uyu munsi tuzahora tubibuka. Shukrani wapendwa watazamaji wa Gihundwe Gospel tukiwa mahali hapa Gihundwe mahali ambapo injili ilipoanza hapa nchini Rwanda kwa mwaka wa 1940 leo tunakuja kwa kumsindikiza mara ya mwisho na kumuaga mchungaji baba mchungaji Reverend Kanezio Nzabonimpa ambaye aliyekuwa mchungaji wa hili kanisa kitambo leo ameaga dunia kwa tarehe 23 mwezi huu wa Januari mwaka wa 2021. Na leo ni siku ambao mnaona kwamba hapa kuna kuwa umati wa watu wengi ambao wamekuja kumuaga na kumsindikiza. Tunawaona kama vile mapasta, mashemasi, wachungaji, watu wengi kabisa, hata Wakristo wengi wa dini mbalimbali nao wamekuja kumuaga ya mara mwisho. Huyu baba amefanya huduma ya uchungaji katika kanisa hili hata katika makanisa mengine katika mkoa huu wa magharibi wa kaskazini hapa nchini Rwanda iliyoitwa Changugu Gitambo, na amefanya safari hata kwenda kwa nchi nyingi kama vile Ufaransa hata kwenda kwa nchi ya Israeli kwa ajili ya katika hizi shughuli za injili. Tuwakumbushe kwamba katika habari nyingi alizotupatia, katika yale mengi aliyotunenea, ni kwa ajili ya kukumbusha watu kwamba hapa duniani sio kwetu, ni kutukumbusha kama tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Alipendelea katika mafundisho yake ya kila leo ni kufundisha watu kwamba tuna mbinguni tunakwenda, na tusigangania mambo ya ulimwengu, kwani siku moja tutayaacha. Tukifikapo mbinguni tutamwona mwokozi wetu yule ambaye aliyetukomboa kwa damu yake ya bei kali. Hayo ndio alikuwa katika mafundisho yake na kusema kwamba yeye pia atakuwa mahali hapo. Sasa kwa bahati mbaya kuenda naweza kusema hivyo, leo ametuacha na leo tumekuja kumsindikiza kama vile wa Kristo wa kanisa la Gihundwe. Tuna moyo wa huzuni, tuna uchungu kwa kuwa tumekosa mtu ambaye anayekuwa mtu wa maana, tumekosa kitu cha maana kweli. Huyu baba alikuwa chombo kabisa ambacho kinachofaa kwa kanisa letu, kwa kanisa la Gihundwe, hata kwa taifa lote la Wanyarwanda, kwa taifa hili lote nzima, hata katika ulimwengu wote, kwani alifundisha neno la Mungu hapa Rwanda, hata kwenye mitandao mbalimbali unaweza kumuona huyu Nzabonimpa Kanizio. Alikuwa suja kweli, amezaliwa hapa Changugu na amefanya kazi ya Mungu na amebatizwa hapa hapa kwa hili kanisa la ADEPR Gihundwe, mahali ambapo injili ilipoanza. Tuwakumbushe kwamba nyote ambao mmekuja kumwaga mara mwisho, tuwakumbushe kwamba ingawapo tuko hapa duniani ila sio kwetu. Amelala, amesinzia, Mungu amemchukua. Sasa sisi tumebaki, na sisi wakati wetu unaenda unasogelea, unakaribia. Punde tu muda kidogo hata na wewe unaweza katoweka, lakini ujue wakati ninaenda nitaenda wapi, ninakwendaje, nimefanya nini hapa duniani. Huyu baba amefanya kazi yake, ndio kwa maana amefanya kazi vizuri, amefanya huduma yake vilivyo, ndio kwa maana mnaona leo hapa kuna kuwa umati wa watu wengi, umati wa watu ambao wamekuja kumwaga. Asanteni, nasema Mungu ailaze roho yake mahali mapeponi. Mungu afariji jamaa lote ambalo limebaki. Mungu afariji Wakristo wote wa kanisa la ADEPR Gihundwe. Mungu afariji Wakristo wote, watu wote ulimwenguni, wa taifa lote nzima la nchi ya Rwanda, kwani tumemkosa mtu ambaye aliyekuwa mtu wa maana sana. Mungu awabariki. Wazaji
Kwa majina naitwa mchungaji Nionzima Cloud, naongoza kanisa ambayo inaitwa Miracle Center, wala kanisa ya miujiza, mkutano wa miujiza. So inatumikia wilaya ya Bugesera, hapo ndipo tunatumikia karibu na uwanja wa ndege wa Bugesera. Kwa hiyo tumekuja hapa Rusizi Kiundwe ili kusudi tumekuja kusindikiza mzee wetu, baba yetu ambaye anaitwa mchungaji Leveland Zawonima Canisius, kwa sababu alikuwa mhubiri mzuri na alitenda makubwa, alitenda, Mungu alimtendesha mema, yani alihubiri mataifa na mataifa, Rwanda na kadhalika, Kongo, hata kufika kwenye inchi fulani za Ulaya. Mzee wetu alihubiri mahali popote, na ndio maana sasa tumekuja hapa kumsindikiza. Na alikuwa mbegu, alitoa mbegu nzuri katika watoto, katika wananchi, katika Wakristo. Kwa hiyo nilikuwa naomba yoyote yule ambaye anatazama TV hii Kiundwe TV, ili kusudi na yeye achukue mbegu za Reverend Canisius, ili kusudi watu wajue ya kwamba, je, mimi nikifariki nitafarikije? Mimi mbegu zangu ni mbegu vipi? Je, nikifariki nitaacha nini duniani? Asante sana mtangazaji kwa kweli. Kwa kuwa tumekuja kusindikiza hayati Reverend Canisius, sisi hatuna ubaguzi. Sisi ni Wanyarwanda. Wanyarwanda ni kabila moja. Hakuna ukabila wa Gihundwe, wa Rusizi, hakuna ukabila wa Bugesera, hakuna ukabila wa Kigari. Sisi tuko kabila moja. Kabila yetu ni Mnyarwanda. Hata uende mkoa wa kusini, mashariki, magharibi na kadhalika, Rwanda, sisi ni kabila moja. ADEPR ni Wanyarwanda. Miracle Center ni Wanyarwanda. Hata ikiwa Protestant ni Wanyarwanda. Kabla ya kuleta ubaguzi wa makanisa, kwanza tuone kitu kimoja. Sisi ni watu gani? Kwanza tuseme kwamba sisi sote ni Wanyarwanda. Na lingine tena nijue ya kwamba, ADEPR ajue ya kwamba kanisa, yule wa kanisa nyingine atatoa anadamu kama yeye. Kwa hiyo naomba watu wote wasiwe na ubaguzi wa makanisa. Yule ambaye analeta ubaguzi wa makanisa ni shetani, kwa sababu shetani kilichomleta duniani kazi yake ni kuua, na kazi yake ni wizi, ujambazi na kuua. Lakini kilicholeta Yesu, alikuja ili kusudi kondoo zipate uzima tena wa milele tele. Kwa hiyo naomba kila mtu yote ambaye anatazama Kiundwe TV ajue ya kwamba mzee hayati Canisius ametuachia kitu, yani ameacha kitu kikubwa sana ndani mwetu. Na niombe kanisa la ADEPR ili kusudi wao wanazingatia ya kwamba mchungaji mtu alikuwa mchungaji wala mchungaji wa siku hizi. Na nimuombe mwenyekiti wala rais wanani wa kanisa la ADEPR, Ndaizeye Reverend Ndaizeye Zai, ili kusudi katika uongozi wake kuna watu waliomtangulia, kuna viongozi waliomtangulia, inabidi aangalie vizuri sana na kutafuta mahali pa kuzika wachungaji wa Mungu, ili kusudi hao watu kweli kweli wazingatie iskati ya kanisa, izingatiwe vizuri, mchungaji wa kanisa azingatiwe vizuri, na isipokuwa achizikwa mahali fulani, wajue ya kwamba huyu alitumikia Mungu kweli kweli. Asante sana baba mchungaji. Asante sana, mimi nashukuru. Ndiyo. Kwa hiyo kwa niaba yangu na wanaonifuata mahali kadhalika, Kongo, Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Ulaya na kadhalika, niwaambie kwamba wataniona kwenye mitandao nyingine, kwa sababu mimi ni mhubiri na mimi ni muongezi wa vipindi fulani fulani. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa mchungaji Nionzima Cloud. Asanteni sana. Asante. Bakunzi ba Gihundwe Gospel turabashimiye uburyo mwakurikiranye ibiganiro twagiranye n'aba bavandimwe baje muri uyu muhango wo guherekeza pasteri Zawonimpa Canisius. Imana ibahe umugisha. Mwari kumwe nange niyo gakiza Josue umutambyi mu batambyi.